Igitondo cyiza kuri mwebwe bakunzi ba Bwiza TV na bwiza.com, aho muri hirya no hino mu bice bitandukanye, ibice bigize isi, ibice bigize u Rwanda. Mumeze mute? Mwaramutse mute? Abandi mwiriwe mute? Abuda waramutse? Mwaramutseho Meki. Bimeze biteze? Sava turaho, turasuhuza n'abadukurikiye bose, twizeye ko nabo bameze neza. Yego. Ya, natwe turameze neza, turasuhuza abantu bose badukurikiye, tubabwira ngo ibintu ni sawa, ibintu bikomeje kuba sawa, turahumeka umwuka w'abazima, ibintu ni hatari. Meze neza. Ibintu ni sawa rwose. Iyo umuntu ahumeka, hari ikindi saba akeneye buriya ra? Guhumeka? Guhumeka. Iyo umuntu ahumeka uri kuvuga nk'uko uri kuvuga. Oya, nyuma yo guhumeka hari muvuma nyinshi ziba no gutangira gukora kugira ngo uzakomeze uhumeke ejo n'ejo bundi. Ni ibikorwa byinshi cyane. Guhumeka uyu munsi ni ikintu cyiza cyo kwishimira, ariko no gupanga kuzakomeza guhumeka n'ejo nabyo n'ibindi. Yego. Byose biragenderana. Bivuze ko ugomba kuba uhumeka ukabona n'ibindi bintu. Nyuma yo guhumeka hari plus. Yego. Hita yiyongeraho. Ariko guhumeka nibyo? Guhumeka n'ejo nibyo. No gufasha abandi guhumeka rega nabyo biba birimo rega. Yego. Yego. Urumva rero ko ni hatari. Reka rero twakira abakunzi ba Bwiza TV aho muri hirya no hino, twe mwatwumvishe ko nta kibazo dufite, dukomeje impagarike n'ubugingo, sibyo? Yego. Namwe kandi abadukurikiye niko bimeze. Kuri iki gitondo rero tariki ya 22 ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025, twakiriye abakunzi ba Bwiza TV aho muri hirya no hino. Abakunzi ba Bwiza TV bamaze kugera ku bihumbi 185, aho muri hirya no hino rwose tubahaye ikaze. Mwumve ko ari muri bake, ntabwo ari bake, ni benshi pe. Bano bantu nibo batuma tudasinzira buda, nibo batuma turara tuvuga tuti cyane utireka ngiye kureba icyo nababwira. Tushaka icyo twababwira. Yes, ngaye nguko rero ingingo zituzanye cyangwa se ibyo tugiye kuganira, namwe mudufashije mutanga ibitekerezo, mutubwira namwe ku makuru agezweho. Nuko muri kiganiro cya Isanzure tuza kuvuga kuri Warikare. Warikare harategurwa imirwano ikomeye ku buryo pinga ishobora kugenda cyangwa se n'ibindi bice byinshi bikagenda. Ni nyuma y'uko General Masunzu ku munsi w'ejo ngira ngo twababwiye ko hamaze iminsi ari mu rugendo muri Warikare. Ngira ngo Abudara tuvukora ikiganiro twavuga ko Masunzu nta kibazo afite. Harabavuga ko ngo yarashwe, ngo yaguye muri ambushi, ngo escort ze ziragira wapi. Abantu bakunda kuvuga ibyo ngibyo bijyana n'ibyo baba bifuza ahari, ariko bijyana n'ibyifuzo byabo, ariko realite ntabwo ari uko bimeze. Yego. Masunzu harakomeye, ameze neza. Ejo yarimo abwira abasirikare ko bagomba gufata ibice bitandukanye, bice byose, kandi ubu n'ukugenda bakirukana umwanzi bakamukurikira. Urumva rero ko iyi mirwano irimi iratutumba muri Warikare. Ni nako kandi M23 nayo muri iki gice nayo bakubwira ko iri kwitegura birenze uko abantu babizi. Ibifare irimo irajyana, y'ibibunda biremerera irimo irajyana, y'abasirikare irimo irajyanayo. Urumva ku mpande zose niko bimeze. Masunzu urumva nka komanda wa division ya 3 amaze igihe kinini azenguruka mu bice cyane cyane Warikare. Urumva bashaka kwinjira Warikare bakajya Amasisi bagafata n'ibindi bice n'intu nkuko babivuga. Usibye ko mbona ko bitazabakundira. Ntabwo bizakunda kubera ko na M23 urabizi, buriya umuntu uzatsindwa Warikare n'ahandi ashobora gutsindwa. Oya, ahubwo icyo mbona uburyo batsinzwemo ahandi hose ntacyo mbona bafite bazazana. Oya, ariko ntabwo bavuga ko batatsinda. Ikibazo ahubwo kudatsinda kwabo kugendana no kuba hari imyiteguro impande zombi. Uwabatsinze mbere ari kwitegura nawe bihagije, ntabwo ari kuvuga ngo ari kurwana n'abantu yatsinze ngo bahora atsinda. Ntabwo asinziriye. Kuko Warikare ubu ngubu bafite iramutse ivuyemo, babizi ko iba ari dernier veru vers Kisangani. Ubwo ni ukuvuga ngo rero kandi imirwano igeze muri ibyo bice turabizi ko ari ukugenda batsuka.
iyo muratsinzwe za warikari biba birangiye no gukoropa ahandi bagenda bakoropa bigizayo ari nako tubabwira ko guverineri wa Sud Kivu ubwo ni guverineri wo mu gice cya leta kuko murabizi ko Uvira ni mu gice cya leta Pirusi ati intambara yararangiye mvuye turigiye kuva mu bindi bice tugiye kuva mu bice ifite Pirusi ariko se yabanje se akagibuka vuba nyuma yuko yagiye mu buhungiro ubwo yaravuye Bujumbura aza muri Uvira ati intambara yararangiye naho mvuye hariya mubona ihagaze igiye kuhava ati hari hose irahava mu buhe buryo bw'intambara bw'ibiganiro ni ibintu byinshi ushobora kwibaza ibi byose turaza kubigarukaho ikindi ubwo ndi kuvuga ku byo twateguye tuganiraho kandi n'abantu barabira kuri title yacu iri hasi cyangwa se subtitle dufite ikiganiro u Rwanda rwahawe akayabo buda cyangwa se rugomba guhabwa akayabo kadasanzwe amafaranga menshi cyane ariko buriya nta mafaranga aba menshi meki buriya ukurikije u Rwanda nubwo rutera imbere ariko ugiye nko mu tubati tw'abayobozi barwo ugasangamo amaporoje arimo abasanga ari amaporoje menshi cyane ariko uzi impamvu ugiye vuga ko ari menshi ngewe umunyamakuru rega ntago ndi burengo gusa rwaha amafaranga yego tuyahawe nyuma ya ryari kugeza ryari mu biki hari iki ibyo ushobora guhita ubyibaza ahubwo avuga ngo u Rwanda ruhawe amafaranga nyuma yo kwanga angahe nyuma yo kwirukana y'ababirigi no gusubizayo angahe nicyo nashaka kuvuga ababirigi u Rwanda rugize gutya rwakubise ishoti yego rwirukana inkunga yabo nabo uravuga ati byanyu mwese babirigi mugende sinshaka kubumva UN igize gutya igukubiye amafaranga ubirigi bwatangaga hafi inshuro zirenga 5 kuri aya mafaranga nko kuvuga ngo genda ukore irengagize ibyo wahuye nabyo rekana nabariye genda ukore ubundi bariya ni bande ese ubundi wajyaga kubavugisha bari turabayoboye bakeneye uko imvugo bimeze ati ubundi wajyaga kunegusha n'abariya bariya busanzwe ubayoboye ya mana y'u Rwanda imwe ihora itaha mu Rwanda igahora nyine hataha ubona ko u Rwanda rwagize abanzi barwasamira ariko muri iyi minsi ruri mu bisubizo birenze uko wabitekereza u Rwanda kubyerekeranye n'amafaranga ubu ruhagaze neza nuvuga ngo diplomasi rwakinaga zose uko rwabaga ruri muri defensive nyuma rukagaruka ruri muri offensive yarwo irimo iragera ahantu haryoshye cyane harimo kugayininga mu buryo butandukanye ya diplomasi ariyo bayitaga diplomasi active ya Congo yakagombye kuba yageze New York ikaba ati nka mafaranga turababwiye ngo ntimuyajyane bagezwayo n'iki ntimuyatanga kuko niyo yari systeme ya Congo aho bumvise ngo hari akantu kagiye mu Rwanda ati turabivuze ntimuyatange Kongo yakubiswe mu itama ubu yakagombye no kurivuga uti rwa ruganda rw'intwaro ndarusenya basiga bakora intwaro zira ntwaro ndazisenya ati ndarusenya none kandi mumfashe ndusenye ati mumfashe ndusenye ati zira ntwaro ibi nibi yewe gute u Rwanda rwakwemererwa gukora intwaro cyokoza hari abantu bahuye n'akaga batazabona uburyo bwo kugira ikintu babivugaho ariko umunsi bazabivugaho ariko ntacyo bazavuga ariko buduzi ko ari ugukubitirwa mu gafuka hariya bararenganye pe ni ugukubitirwa mu gafuka bakongomani ngira ngo ariko nyuma y'ibi ngibi mfite icyizere gikomeye cyane cy'uko iyi uragan ni umuyaga inkubi y'umuyaga iyi nkubi y'umuyaga iriho uyu munsi izasiga abakongomani bajijutse no kuvuga ngo bamwe mu bayobozi bashobora kuzagenda nibyo bazavaho kubera ko ariko abazasigara byibura ntago bazakora nk'uko bikwiriye ariko bazasigara bazi ko bagomba gukora yego bazasigara bazi gukora bazamenya uwo bagomba kuganiriza uwo ari we n'ibyo bagomba kuvuga ibyo ari byo yego
yes tunagiye no kuri iyi nkuru tunayicemo buda ni inkuru ku munsi w'ejo yahoze icicikana abanyamakuru bati twe ntitubibona muri ubwo buryo ahubwo turabibona mu bundi buryo twe twahise tubihuza n'inkuru bashobora gusoma bwiza.com bashobora kujyaho inkuru rwose igaragaza isa nk'ubusesenguzi yanditswe igiho mu kanya ivuga ko iyi miliyari y'amadolari ikubye inshuro 5 y'Ababiligi batangaga bo batangaga amamiliyoni 180 z'amayero mu myaka ingahe 5 na hari abo batanze rero amamiliyoni 1000 bo ni miliyari irenga y'amadolari mu myaka 5 ni hafi inshuro nk'enye n'eshanu urebye hanyuma reka turebe kandi mu gihe kimwe u Rwanda n'umuryango w'abibumbye rero kuri wa kabiri bashyizeho umukono kuri gahunda y'uyu muryango igamije iterambere rirambye iyo bita UNCDSF ku ruhande rw'u Rwanda amasezerano yerekeye ino gahunda yashyizweho umukono na Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Yusufu Murangwa mu gihe Roniyo yari ihagarariwe n'umuhuzabikorwa w'amashami yayo mu Rwanda uwitwa Uzania Ogiero. Muri iyi gahunda y'imyaka 5 biteganyijwe ko Roni izajya iha u Rwanda miliyari izaha u Rwanda miliyari imwe n'ibice 4 ubwo ni miliyari imwe ni na miliyoni 489 kare akayabura nibyo yo gufasha u Rwanda kugera ku iterambere rirambye ni hafi miliyari imwe n'igice y'amadolari yego ahubwo ko Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi mu itangazo yasohoye yasobanuye yuko ari amafaranga azakoreshwa by'umwihariko muri gahunda zirimo guteza imbere ubukungu butagira uwo buheza buzamura ubumenyi bw'abantu kwimakaza imiyoborere izana impinduka uburinganire bw'abagabo n'abagore kurwanya imihindagurikire y'ibihe no guhanga udushya ariko muri gahunda impande zombi zihuriyeho nko gutera inkunga imishinga irimo guhanga udushya ndetse n'ibikorwa bya societe civile n'abikorera nanjye se bazamira hodi inkunga nzayiboneho si byose ari amafaranga nta kuntu ashobora kugenda atageze ku bantu nko mu itangazamakuru rwose si societe civile se nabo uya no mu miyoborere bamurega yego ariko burya ni kenshi muri societe civile cyane abanyamakuru yego amafaranga rero aho ntabwo yabura ukuvuga ngo aya mafaranga atanzwe mu gihe u Rwanda rwari rufite projet nyinshi amafaranga amwe Ububirigi rwari rwaratanze ruravuga ati ayo ngaho nimusubirane n'ubusanzwe abantu benshi batangira kuvuga batereka da u Rwanda harahiye rurihuse ubu rero haje andi mafaranga none arenze aho ngaho nukuvuga ngo nta mpamvu nimwe yatuma projet u Rwanda rwari rufite muri icyo gihe zitaba ndetse rukaba rwakwigihereza plaisir yo kongeraho n'izindi projet kubera ko amafaranga yabonetse umuterankunga yabonetse ariwe noneho umuterankunga mukuru UN yewe ariko njye nane baje no gutekereza ariko buriya UN ko byavugaga ko mu minsi iri imbere abanyafurika aba UN yakora ibiro byabo byakoraga muri Kenya bishobora kwimurwa bikajya mu Rwanda aho ntabwo bwari uburyo bwo kubwira ati u Rwanda ati bitegure urabona aya mafaranga bari kuvuga urumva ngo urebye neza muri iki gihe u Rwanda rufitemo za opportunity nyinshi cyane Abdara aya mafaranga ari kuvugwa atanzwe cyangwa aya masezerano yashyizweho umukono kugira ngo u Rwanda rubone kuri aya mafaranga aravugwa nyuma yuko hari n'amakuru avuga ko icyicaro cya UN kigomba kuza i Kigali n'amashami amwe n'amwe agomba kuza i Kigali icyo cyicaro kikaba kiramutse kije i Kigali ndakubwije ukuri n'indi source y'amafaranga menshi cyane n'akazi kenshi n'ibintu byinshi cyane n'akazi kenshi na aménagement ya territoire ahantu bakorera ntabwo ari ahantu haba hiyoroheje abakozi bakoramo nabo ni benshi amafaranga binjiza buri kwezi ni menshi cyane nuvuga ngo n'izindi income zazije mu gihugu
ibyo rero ni resultat z'umutekano. Iyo bajya kureba ibyo ngibyo bareba ku mutekano w'igihugu, bareba ni imiyoborere muri rusange, bareba indice yo kugabanuka kwa corruption mu gihugu. Buriya ngo muri Kenya ngo corruption iraca ibintu, iravuza ubuhuha ku buryo budasanzwe. Urumva iyo abantu bageze ahantu bashobora no gusaba corruption mu nzego za ONU, kiba ari ikibazo gikomeye. Ariko unarebye neza urabona ko ibi byose bikwereka ubuyobozi igihugu gifite. Yego, kudiringa diru nk'iyi ngiyi, izi diru zose ntabwo ari diru zoroshya buda. Nta nubwo nkeka ko ubu ngubu u Rwanda rufite diplomasi idasanzwe, rukaba rufite n'abayobozi bashobora kuba bari avance mu gukora amadiru. Ariko u Rwanda rufite n'iyindi avantage buriya abantu batitegereza. Muri iyi myaka 30 u Rwanda rwubatse ikintu cy'ikizere mu bantu bose, rukizere mu banyarwanda, rukizere mu banyamahanga, ku buryo iyo bavuze ati tugiye kuvanga u Rwanda rutaranabivuga, tugiye kuvanga tujye hariya turashaka kandi twimukira, nta handi amaso yerekera usibye mu Rwanda. Kuko iyo security barayizi, barabanza kuvuga ati security turayikura he, bareba bagasanga ni number 1 muri security no Rwanda. Bajya bati ahantu hari atari ibintu bya corruption, kwa hano corruption ari twishe, bakareba ko bati corruption u Rwanda buriya muri bihugu ni rwo rwa mbere champion muri ibi. Bajya kureba wenda na leadership abantu bafite ubuyobozi buhamye, bagasanga ni mu Rwanda. Ibyo u Rwanda rero rwakoze ikintu cyitwa marketing muri iyo myaka 30 irenga 30 u Rwanda rumaze rwiyubaka, ku buryo rutaranavuga abantu ubwabyo baba barutekerejeho. Yego, muri make na ahantu buri muntu wese akwiye abareba yitegereza, areba ati hariya najyana y'iki, nabigenza gute, nabigenza gute. Yego, oya mu Rwanda niho umuntu yanatura, tuvuge gutura, yatura akumva aratuje, yanahakorera kandi akabazi ko azasarura akabiri. Agasarura mu musaruro we akawucyura cyangwa se akaburira mu gihugu. Ariko nukuvuga ngo aba investisseur iyo baje mu Rwanda nta kibazo na kimwe babumva. Hari n'igihe ngiye nigeze ntekereza nti Kenya mbona abanyamahanga basa nkaho bafite faveur zirenze z'abanyarwanda. Gute? Ndakurahira ukurikije ukuntu mu byerekeranye na business abashoramari baturutse hanze bakirwa na yombi. Hari njye mbona rwose abanyamahanga basa nk'abisanzura kurusha uko bakwisanzura twebwe twakwisanzura. Ariko se mwe murahejwe, ahubwo igihari niyo tuba tudahejwe se dufite iki? Nicyo kibazo. Bagomba gushora imari bakabaha akazi. Kubera ko twebwe amafaranga dufite abarirwa mu ntoki, ntabwo rwose imitangire yacu ntabwo imeze neza. Iyo abanyamahanga baje rero baza bikoreye ipinda urupfurumba ariko rushobora gutuma namwe mubona akazi. So ibi byose ni uvuga ngo ni opportunity kuzana icyicaro cya UN mu Rwanda, ni nta kazi kabonetse. Ikindi ya mafaranga UN igiye guha u Rwanda miliyari 1.5 y'idolari, kuko haraburaho make cyane kugira ngo miliyari ntabwo izarira Washington n'abantu n'akazi. Uvuga ngo ni creation, kandi buriya urabona biba bimeze ibintu byo gukora utuzi cyangwa se creating job nk'uko bimeze aba ari nk'igisheni. Uvuga ngo niba uyu munsi bari bafite abashomeri 1000 n'urugero ntanze, bakazabona akazi muri izi opportunity wenda 500 bakabona akazi, wenda niyo projet yarangira wawize ko 200 baza bafite uko biyubatse, bashobora nabo kuzatanga imirimo, sibyo? 200 kuri abo ngabo. Yego, bahawe akazi. Ahubwo nabo 500 baba babonye akazi, batunga imiryango myinshi cyane. Buriya mu Rwanda icyo kintu cyo turakimenyera, ntabwo twagira kuri ya niveau nk'iy'abanyamahanga nk'abanyaburayi, aho umuntu ashobora kuba degré yo kuba nyamwigendaho iri hejuru cyane. Ariko mu Rwanda barabizi ko umwana wawe yarangije secondaire bakamuhereza kwigisha akaba umwarimu, uba uzi ko abari umuntu batatu batazabura kwiga. Muri rusange bava ku Rwanda hano rwose pe ibintu bajye bareka ubuyobozi bw'u Rwanda bukore. Bushize turi mu kuripotinga hari abantu barimo banseka by'intambara, ndebye ukuntu RDF yari ihangana n'amabombi yasama. Naje kuvugira abantu nti mujye mutanga imisoro mutavuga, mutajiginwa cyangwa wirakaze cyangwa barinde baguhiga, kubera ko iyo hatabaho gusama bira bisazo twese ntatwe twari hano hafi kuri arya nabona kubwiye yuko nari kuri petite barriere. Ewe wari uri mu muriro ndani kuri petite barriere. No amasaso amaze ko ameze nk'amasaka ariko gwa hejuru y'amazu. Reka mve hano
ye kumva numva ibombe ngo vutu igwa harya imbere wari uri mu rupfu yanguye kuri metero 6 nahavuye niruka meki narirutse nahagaze ariko mbonye hejuru hari umwotsi hose hari umuriro. So icyo navugaga nubanga ubushize narabivuze abantu baraseka ndabavuga nti abantu batanga imisoro rwose batagize ikindi bavuga kuko iyo nk'abanyagisenyi bo none babyiboneye bareka amanyanga muri ibyo bintu batanga amafaranga kubera ko uyu mujyi wari w'umuyonga. Hanyuma ikindi nari ngiye kuvuga abaturage nibizera ubuyobozi kubera ko burabazanira ibintu byinshi. Abantu bashobora kumva u Rwanda rusinya amasezerano, u Rwanda rurajya mu bintu byinshi ntururebe, harimo inyungu nyinshi cyane. Hano harimo kugabanya ubushomeri, harimo kongera ibijyanye na GDP yongera, ubwo ni export na import, harimo umutekano urega ntago amafaranga aza gutyo gusa. Imiyoborere bavuze imiyoborere myiza muri good governance, uko muri ano mafaranga harimo n'imiyoborere. Iyo miyoborere harimo ibyo bya anti corruption, harimo justice, ubwo ni human rights, harimo za watchdog kuvugira abaturage n'itangazamakuru hano kuko ntago bishobora kuzamo, harimo bya high education, kuzamura ireme ry'uburezi, harimo kugabanya ubukene poverty reduction, harimo accountability abaturage bashobora kuyikora. Nuvuga ngo aha hose haba harimo ubuzima bwa buri muntu wese ashobora kwisangamo bijyanye na domaine arimo. Hano hari umuntu mbona rwose udufashije nawe uri gukurikirana ati bonjour meki, ababiligi ni mubareke uzi ko iriya gahunda ya give direct iha umuryango nibura 1 miliyoni iterwa inkunga na Qatar. Akongera tu Rwanda rwabonye abafatanya bikorwa benshi rwose basimbura abanyaburayi, harimo Qatar, Singapore, South Korea, India n'abandi. Ababiligi rero ababiligi bagiye mu gishanga in the head to go to hell muzehera babwiye ati go to hell ababiligi rwose nibagende bokanyagwa nta wabifuza. Ababiligi baraduhe ikibazo rero, ikibazo buriya ababiligi buriya baba bameze nk'umu aryandiki Sandra ababiligi bameze nkaki ivu wari wamenye ivu uraritera hejuru y'inzu, hejuru y'urugo ukajugunya ngo uriteye reka tari gutanga rikagaruka. Ntabwo ababiligi ntabwo bazemera kuva, bazagaruka bazasaba imbabazi, bazazisaba gute bafite iki ariko ubu koko bwira rero nahise nibaza miliyoni imwe, miliyari imwe n'igice y'idolari uzayegeranya tuyero twabo hani, ubwo ni iki ni tuyero 180 ni ibihumbi hajamwe cyane miliyoni 180 z'amayero. Yego ubu su Rwanda nigeze kubivuga bakimara ku Rwanda bikimara kubivamo, ndavuga ntu Rwanda ntirwakwirukana, rwabiteguye imyaka myinshi kwirukana ababiligi, ntago rwari rubabonye kiragiye, rwarabarwaye ahubwo noneho bakora ku mbarutso rukubitira mu gafuka. Basobanukiye ko iriya nkunga y'ababiligi ubundi mu Kinyarwanda baca umugani ngo inyongera mbi ni misuha bakavuga cyangwa ibinyoro urabizi. Ibinyoro ndabyumva ariko ntabwo narigeze bano turaje, ntabwo nigeze mbona abantu barwaye ibinyoro. Ariko imisuha yo urababonye bo abimisuha ntabwo bajya bemera ko umuntu avugiriza. Iyo umuntu arwaye imisuha ukavugiriza ni ikibazo gikomeye, ntabwo yakwemerera rwose. Urababara ngo arababara byataye. None u Rwanda rwahise rubona iriya nyongera y'ububirigi ari imisuha, rubwo cyane inyongera cyane imisuha yawe cyane imisuha yawe cyane imisuha yawe. Nuko ngo ububirigi icyo ikiri cyo nuko ntabwo watandukana n'u Rwanda gutya ngo byihorere. Ni nkuko umuntu atandukana n'umukunzi we, ntabwo biba byoroshye, ugakomeza ugahatiriza. Ariko ntabwo mbona ko u Rwanda nibwo wavuga ngo ni umukunzi w'agahato. Ntabwo u Rwanda rwigeze ruhitamo ababiligi, ntabwo rwabahisemo. Ababiligi baje gutyo barwitsindiraho bajyaho bazagaruka wenda bahabwe umwanya bakwiriye kwicaramo, banategeka uburyo bwo kuwicaramo, ariko bazagaruka. Ubwo rero urumva nibyo ndavuga nti abanyamakuru duhita duhuza twebwe. Urebye nk'iyo Maxime ifoto iri kugaragara
untekeza ko aho yicaye arimo aribaza atari ko buriya UN dukoze ibikira oya ntubona uko kwana gusiye urumva kuvuga ko barayabahaye barayabahaye ati gusa tuzanyura he uyu minisitiri wanyu n'amahanga w'Ububiligi azagira ibibazo bikomeye cyane manda yishobora kutazamworohera bijyanye no kuba imyitwarire yagize ku kibazo cy'u Rwanda na Kongo aho yagize urabona bwa mbere bahejwe muri Qatar iby'Amerika yavuganaga n'u Rwanda Ububiligi bwabyumvaga nk'abandi bose kera mbere habagaho systeme yuko umuntu wese ugiye gukorana n'igihugu babanza bagahamagara icyo gihugu cyamukolonije ese koko aya mafaranga tuyabahe ubu ngubu rero ikigaragara hariya nuko Ububiligi nta kintu na kimwe ubu ngubu bashobora kukibaza ku Rwanda ngo ese ngo u Rwanda oya ntago byashoboka ntacyo u Rwanda amenye ko hari umuntu wabajije Ububiligi ubwo nabo bagendera hamwe kera bajyaga baza umukoroni bakamubwira ati wowe yitwaga expert specialist w'icyo gihugu wowe specialist uratubwira iki ati tuyamuhe hariya dushore hariya cyangwa se tuyamuhe tugira gute yakubwira ati reka da ukabona umuntu abivuyemo kandi mwari mufitanye ubwumvikane bwiza kandi urebe aya tuvuga aya UN ntuvuze ayo Amerika ya deal ya Amerika ya miliyoni 500 oya ariya yozanarenga aya Amerika yozarenga kuko ni deal ya danger iyo urumva nayo bagomba gufata utavuze activity bazakorana muri business zabo yego urumva business nazo abantu babyumve harimo akazi harimo umutekano waza kuvuga ku Rwanda Amerika hafite business yayo ubundi harimo u Rwanda rugere kugeraho rugarama ruvuge ruti twararushye reka turya amatunda y'amatunda batubwiraga ubanza tugiye kuyabona u Rwanda ntabwo ubu ntabwo igihe cyo kugarama ntabwo cyajyagera icyo mvuga niba hari deal ya miliyoni 500 z'abanyamerika ariko iyi ntuvuze kuva umunsi business zatangira abakozi bazaba bakora muri izi nganda transport zizaba zikora imodoka imisoro zinjira ku mihanda ubuke ko imihanda izabikoreshwa imihanda y'u Rwanda izaba itambutsa ibyo bintu imiriro y'amashanyarazi amazi none ntuze ayo Rwanda revenue izafata yego urumva hano harimo amafaranga itushyiraho ikibuga cy'indege kizakoreshwa gutwara ibyo bintu byabo bigenda abaza kureba izi nganda kuzisura abaza kwihahira none ikindi uhita ureba none n'uburyo uburinzi bw'u Rwanda bavuga ngo none ngo imezire ngo z'u Rwanda zizaba zindi uribuka ubushize perezida yari kubwira urubyiruko abaturage bose bo muri Kigali yaravuga ati igihe tugiye kujyamo ni igihe munemerewe munasabwa gufunga umukanda bivuga ko na leta ubwayo leta y'u Rwanda imaze kubona ko hari agantu k'agasuzuguro kari kugenda kazunguruka mu Babiligi n'abandi bantu bari kujyana nayo nabwo hari projet zimwe na zimwe zagombaga kuba zisinziriye iz'ingenzi zigakora ariko ubu ngubu noneho u Rwanda bagiye kuzikangura zose banashyiraho n'izindi zirenze kubera ko amafaranga yabonetse niyo mpamvu ntoze nisabira ntinange rwose bagera muri paradizo ntibazibagirwe natwe n'abanyamakuru bazamenye ko natwe duhari bisanzwe nyine nta bindi mu by'ukuri rero dari icyo twabwira abadukurikiye barimo abanyarwanda wenda bashobora kutumva hariho umuntu ushobora gusoma nk'ibinga ku mu Rwanda rwasenye amafaranga ntarebe inyungu aho u Rwanda inyungu we afitemo nk'umuturage nabisobanuye hano harimo inyungu nyinshi cyane harimo ibikorwa by'iterambere ahataragera amashanyarazi azaboneka ahataragera amazi azaboneka amasoko azubakwa imavuriro azubakwa ikindi akazi kagiye kuboneka abana bari kwiga bagiye kubona akazi abari abashomeri bagiye kubona akazi nuvuga ngo harimo ikintu cyo gucreating akazi harimo ababona akazi n'abandi kandi urumva n'igisheni buriya nko muri communication process niho rugero natanga aho biva kuri senda bikanyura kwa channel bikajya kwa receiver bikagaruka then bigakora feedback kereka wenda habayemo za noise ariko urebye neza ako gasayiko cyangwa urwo ruziga uko rugenda ni nako ibikorwa by'iterambere bigenda yego biba ari cycle nuvuga ngo bizava kwa government bijye kubayobozi ba decision makers manure bagiye mu baturage bigende byongere bijye bigaruka na government ibone feedback yego ibyo rero iyo ni igice cya mbere cyo gutera imbere bishingiye kuri izo
izo nkunga ziza kugira ngo amaproje u Rwanda rwihaye agere ku ntego yayo bizagira na importance, bizagira n'inyungu ku baturage muri rusange an interne mu Rwanda hagati. Ariko tuvuye mu Rwanda none tujye hano muri bihugu bidukikije. Ibihugu bidukikije nubwo byagiye bigaragaza umuco utari mwiza cyangwa n'amagambo w'ishyari n'amagambo atameze neza, ariko byitegura u Rwanda mu minsi imbere. Ni Singapore, Afrika, magani wa Rwanda n'igihugu bizaba bigomba byanga bikunda kwitabaza. Yego, biza kubera ko ubu ngubu igihugu kiri kwiyubaka ku buryo bujyanye na infrastructure, bujyanye n'inganda, bujyanye na technology, bo bahugiye mu bya jalousie. Barimo yewe ibi naboze mbona abarundi kwazirambona ngo ziva muri Israel kumbuta zifite zimwe mwakoze iyo duru zigateranyizwa iwacu. None se hari ibintu umunsi bazazigura bo bazajya barasa isasu rivuye muri Gaza cyangwa se Israel nibagura imbunda bareka ibindi ngo ni boutique ngo yaza ko itari Bujumbura. Hari ibintu jya nibaza abarundi n'abanyarwanda tuba bavanywe tureka iby'amashyari kimwe n'abana Kongomani n'abandi. U Rwanda rutera imbere, umurundi uzasanga harimo n'abarundi baza kubona akazi muri zinganda. Byakagombye kuba byiza u Rwanda n'u Burundi bitereye imbere rimwe, ariko uyu mwasigaye ntabwo hagarika undi. Icyo abantu bakwiye kumenya Budara, umukire muturanye n'imbaraga zawe, umukene muturanye n'imbaraga zawe. Ariko iyo wanga umukire muturanye, menya ngo umwana azabona akazi, niruzazana amashanyarazi, niruzazana amazi. Ni wanga umukene muturanye, ninde uzagukorera se? Wowe twika imodoka y'umukire, umugore wawe atwite, uzareba uko bizagenda. Turebe najya kwa muganga niba uzagenda umuhetse ku mugongo. Abanyafrika bakwiye kureka amashyari bakavuga bati u Rwanda gutera imbere ku Rwanda niko gutera imbere kwa Kongo, no gutera imbere kwa Burundi. Nacyo kitukwiye kureba. None ze ndagirira amashyari y'igihugu duturanye niba nareke no gushima by'u Rwanda, ariko nabo nibakora ibyabo bakore rwose, nibakore kubera ko twebwe byatwungura pe. Baticaye ngo batangire batukane bapanga ibindi ubwabyo baramutse bakoze convenablement, aka karere kagira amahoro rwose. U Rwanda ruri kugira abantu bose bashima ubuyobozi bavuge bati mu by'ukuri ntako batagize. Yewe ntako batagize, twese twararebaga abanyamakuru n'igihe amakuru beshume bati nyamaneka noneho biragenda bite. Buriya perezida kutubwira ati mwiziri ku mukanda, ukavuga uti harimo ibintu byinshi umukuru w'igihugu abavuze. Ariko urabona ko cyari igihe cyo gusubizwa ku Rwanda, kwirukana Ubirigi, gucana umubano nabwo ni igihe cyo kujya u Rwanda rugayininge ku byuya rwabize. Ari amadecision nk'are bakora, ntabwo ari ukuba babaza cyangwa se ngo bareba, basoma imibare ubwayo iravuga. Hanyuma rwose mbwira abantu ni mujye musoma bwiza.com, izajya ibaha amakuru yose mushaka. Nk'ubu hari inkuru ivuga ukuntu u Rwanda zambuna ngo zatangiye kugurishwa buriya. Oya, numvise ngo abakiriya ngo ni benshi cyane. Abakiriya ni benshi ngo paratirike bwo nibyo nagiye nsoma mu duce twinshi ngo zirambunda ngo zijyanye n'aka karere, ibyerekeranye n'imishyuhire imiki byose, ngo ni imbunda zikozwe ku buryo muri aka karere zikora neza. Ngo na Israel ngo irazikoresha, zikoreshwa na special force yabo. Ubwo rero kumbwira ngo imbunda z'ubundi busanzwe nibagura imbunda kwirirwa bazamuka imisozi bajya mu Bushinwa, bajya mu Barusiya. Nta nubwo buriya u Rwanda ntabwo rwakoze imbunda kugira ngo rurase inyoni, nizo kurasa abantu. bibaye gutyo bakora itopito. Nizo gukora uburinzi. Nibitonde rero abashaka amahane babyihorere zitabarasa. Abumva bafitanye utubazo n'abandi bantu bakumva bakeneye ubwirinzi, nabo baza bagura imbunda. Ni badukemure utubazo bibe mu nzira. So rero abadara hano bavuga ko Imana y'u Rwanda iracyahari. Kuri inkuru ndibaza ko abashaka gusoma ibindi birenzo by'ubusesenguzi bajye kuri bwiza.com. Izijyanye n'imbunda zatangiye kugurishwa bajye bwiza.com, yarayanditse. Ibijyanye n'idiru Rudahunga ejo yarayanditse irabisobanura. Hanyuma reka tujye kwa Ramaphosa, nawe wabaye nka Zelensky muki muri Washington. Ramaphosa ejo yarari Washington. Yahageze buriya mu kwezi kwa Ugushyingo uyu mwaka, hateganyijwe ko haba G20 kandi izabera muri Afrika y'Epfo. Ubwo ni mu buryo bwo gutegura abashyitsi bagomba kuza, kuko buriya umushyitsi urimo ukomeye cyane
ni leta zunze ubumwe za Amerika. Ariko Rubio umunyamabanga mukuru wa sekreteri wa leta ushinzwe diplomasi muri Amerika we yabivuze hakiri kare yuko batazigera bajya muri Amerika nari muri Afurika y'Epfo. Impamvu rero ni izihe? Ntabwo Amerika na Afurika y'Epfo bumva kimwe ibibazo bijyanye n'imyumvire ya politiki. Umurongo umwe ntabwo nta na rimwe bigeze bahuriraho. Bavuga yuko badashimishwa cyane yuko Afurika y'Epfo n'umunsi n'umwe igihe cyose Amerika ivuze ikintu ngo Afurika y'Epfo iba ikiyopozaho. Ntabwo bigeze banezezwa na gato n'imyitwarire ya Afurika y'Epfo kubyerekeranye na Israel na Gaza. Buriya Afurika y'Epfo yareze Israel inshuro zirenga 3 mu rukiko rwa ICC ngo bayishinja genocide cyangwa se les crimes de guerre. Ibyo rero bakagaragaza ko uyo uzirabizi ko watatse Israel watatse Amerika. Ariko hakiyongeraho ikindi kibazo gikomeye cy'abantu bitwa Afrikaners. Afrikaners n'abazungu babiri bo muri Afurika y'Epfo baborozi borora. Hari gahunda rero yo kuzabaka ibikingi byabo, ubwo ni n'amasambu yabo. Iyo gahunda ni gahunda burya yari ifitwe na Nelson Mandela kuva kera, ariko we arayireba aravuga ati iyi ntabwo byashoboka. Ndamutse nyikoze iyi ngi nabanishe Afurika y'Epfo. Kandi mu by'ukuri ibaze muri 1994 Mandela ayobora yapima agatinyuka gukora kuri ibyo bikingi. Afurika y'Epfo ishobora kuba ubu ngubu yari kubimeze nka za Sierra Leone, bari guhita baryana ku buryo cyangwa igasubira inyuma nka za Zimbabwe. Kandi icyo gihe Afurika y'Epfo yari komeye cyane ku byerekeranye no gukora intwaro, ku byerekeranye n'ubucuruzi. Pretoria na Johannesburg bari bafite muvuma zidasanzwe z'ubucuruzi zikomeye. Mandela rero yagerageje kujera icyo kibazo ku buryo bworoshye, agerageza kubereka ko bashobora kuba muri Afurika y'Epfo nta numwe ubangamiye undi, ariko n'ubundi abazungu batumvikana n'abirabura. Bamwe muri ANC bakajya bagaragaza ko ibyo byose Mandela ayorohera abazungu, bakagombye kubambura ibikingi. Yego, bakagombye kubambura ibikingi. Ubu ngubu rero iyo projet isa nkaho ishaka gushyirwa mu bikorwa. Twabonye rero uruzinduko rwa Ramaphosa muri New York, ahantu uzi ko buriya Trump yeretse Cyril Ramaphosa video atireba nawe mikoro yawe wireba, atireba nawe atireba ukuntu imeze. Ngo reka nsome kano gakuru kari kuri bwiza.com, nabwo abantu bashobora kujya bakayisoma. Izi nkuru zose nyinshi tubabwira zose ziba ziri kuri Bwiza. Bakubwira ko perezida wa Amerika Donald Trump nyine yatamaje mugenzi we Cyril Ramaphosa wari waje mu ruzinduko i Washington, maze imbere y'abanyamakuru ati abantu bahunga Afurika y'Epfo kubera umutekano wabo. Ubutaka bwabo burafatwa kandi akenshi baricwa. Ariko Cyril Ramaphosa ntiyemeranya n'imvugo ya Donald Trump nubwo yeretswe video igaragaza ibimenyetso simusiga. Donald Trump nta guca ku ruhande yashyize hanze Afurika y'Epfo mu biganiro na mugenzi we Cyril Ramaphosa muri White House, maze ashyiramo video bivuga ko igaragaza ibimenyetso bya genocide ikorerwa abahinzi bera, ubwo nabo ruhu rwera, mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Ubu byumvise. Hanyuma perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari we Trump wari wakiriye uyu muyobozi Cyril Ramaphosa mu biro bya Oval, yavuze ko aya mashusho yerekanaga imva y'abahinzi b'abazungu barenga 1000, kandi ati ni ibintu biteye ubwoba, sinigeze mbona ibintu bimeze nk'ibyo, abo bantu bose barishwe. Ariko nyuma y'amasaha 3 muri White House, perezida Ramaphosa yashimangiye ko umuhuro we na Trump ngo wagenze neza cyane. Yatangarije abanyamakuru ati muri Afurika y'Epfo nta genocide ihari, we yarabihakanye. Hanyuma bakubwira ko konti yemewe ya White House kuri X yashyize hagaragara amashusho yerekanwe mu biro bya Oval imbere y'abanyamakuru, avuga ko ari igihamya cy'itotezwa muri Afurika y'Epfo. Ibyo rero bituma bakubwira ko muri aya mashusho harimo amwe mu banyapolitike, Julius Malema utera indirimbo itavugwaho rumwe yo kurwanya ivanguramoko ikubiyemo amagambo yerekeye kwica abazungu b'abahinzi muri Afurika y'Epfo,
aho Trump yashinje mugenzi we Ramaphosa kutagira icyo akora akabirebera. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahise yerekana kopi y'amakuru avuga ko yerekanaga abanyafurika y'Epfo b'abazungu bishwe, avuga ko urupfu yongeyeho ku ngingo imwe, dore ko abashyinguwe hirya no hino aba bose ni abahinzi bera bashyingurwa. Ngo ndibaza ko inkuru ndende ntidukomeza kuyisoma, ariko izo video bagiye bagaragaza abamarima bafite indirimbo babyina nyine zishingiye kwivangura bavuga ati iyo wishe ati wowe wica mu Boers ko bari abazungu nawe n'aba Boers, wica mu Boers wice no muhinzi the farmers nabo bapfa aba Boers bapfe aba farmers bapfe. Ikibazo buriya nubwo wenda Trump asa nkaho ajya agaragaza akantu kameze nk'agasuzuguro ku baperezida bo muri Afurika, ariko niko ateye. Ariko n'ubundi busanzwe umuperezida uyobora igihugu iyo abona igihugu ayobora harimo abantu birirwa bazinguruka bavuga ati mwice aba akabirika, mu by'ukuri ibyo byo ni ibintu bigoye kumvikana ko ari ubuyobozi butari bwo. Nubwo wenda abazungu nabo si shyashya, abazungu uburyo bitwaye kubirabura birazwi, ariko waba uri kuyobora uyu munsi ukabona abantu bari kwirirwa baririmba ati aba bapfe. Ziriya video bagaragaza n'ubundi niko zimeze no muri parlement malema baririmba. Jacob Zuma nawe ubwe ajya byina izo ndirimbo. Iyo uyobora rero ukabona bamwe mu bantu uyobora baririmba ko abandi bagomba gupfa bagashira, ukabyihorera, haryo ubwo utegereje ngo bakubwire ngo uri umuyobozi mwiza. So ahangaha ngewe reka ngiza bihuza n'ibyacu. Yego, Trump arimo aragukubitira abantu bose kuri iyi si. Umuntu atazakubita ntabwo n'utazajyayo ibyiza wagera reka abanzi b'u Rwanda bari kubakubita kabisa nka Ramaphosa. Ubu se koko yahagarara muri Afurika avuga iki? Ramaphosa ntabwo byashoboka. Buri ikintu cyashobora gutuma avuga iyi SADC rwose yaramubabaje. Iyi SADC iyo aza akakubita barabitaga ku nguru akabahondagura ku buryo bugaragara, bari kuvuga ati Afurika y'Epfo buriya nta nubwo bari kuvuga SADC, bari kuvuga ati Afurika y'Epfo ni igihugu gikomeye cyane. Arimo arabahondagura ahavuye kuri Zelensky ajya ku banyaburayi n'abaramaze iminsi bakubitira abanyaburayi, arabasebya ntago ari gukina. Urebye neza diru yajyanye yakuye muri Arabia Saudite no muri Qatar, izi zose zari mu minwa y'abanyaburayi. Oya, ariko ubuyobozi bwa Trump bwarasobanuye bavuga ati twebwe ubwo bivuga cyagiye ubwo urabizi ko iyo ubutegetsi bumaze iminsi 100 ugomba gukora raporo. Icyo gihe barasobanura ati twebwe mu bikorwa byacu uhora tureba ikintu ese Amerika iravamo ifite imbaraga iri foro, iravamo ifite amafaranga, iravamo yubashywe. Ibyo birahagije kuri twebwe kugira ngo dukore ibindi byose ntacyo bitubwiye. Ariko n'abahanga buda bazi inkoni hiye cyane, bazihiye. Oya, bazi n'umuntu uhishije urangaye baraza bakabisarura bakabirya. Bazi inkoni hiye bagize gutya MV2 iratetse ibihiye bati turahari ati bagahita bagaragaje. So rero tugiye kwa Ramaphosa urabona ko Trump ibintu yamushyizeho ni ibintu bikomeye buda, ukuzi kuvuga ngo urakora genocide. Ariko nkeka ko ikibazo cya Trump nuko adaca ku ruhande. Ntabwo ntiwabona ko hari sinye wenda za genocide zihari, ariko iyo uvuze ngo kill Boers, kill farmers, nukuvuga ngo abantu ntabwo uri kubahamagarira abantu ngo bicwe bashire. Nta nubwo ari kuvuga ngo mwice wenda aba Boers biyemera wenda kubirabura, cyangwa se biyenza kubirabura, cyangwa se bafitiye amadeni y'abirabura. Wowe uri kuvuga ngo farmers bose muri rusange aborozi n'abahinzi bose ica bose. Si genocide se, kandi bikaba bizwi ko abazungu b'Abanyafurika y'Epfo aribo bakora kano kazi. Nibo bababers. Yego. So ibyo rero nibyo urugendo rwa Trump bavuga ko urugendo nako rwa Ramaphosa ni urugendo rutamworoheye rwamubanye imberenge. Ni urugendo rw'imberenge pe, kuko ariko nubwo rwabaye imberenge Trump ntabwo yitwaye nkuko yitwaye kuri Zelensky. Hano yashyizemo imiyaga ntabwo yabaye poli, ntabwo rwose
bon araho numvise ikiganiro nuko numvaga namvise ku majwi atameze neza ariko bavuga ku byerekeranye n'indege numva amafuruza ariko ati rwose amarerezo mu Afrika y'Epfo ntabwo yabona indege yo kuguha atari ko nta kundi bari kuvuga ku butumire bwo kuzajya muri ya nama ya G20 ndetse ntabwo twaza ati niba Air Force sinzi ikintu yamubwiye kimeze Nobel washobora kuba yabikurikiye niba dukurikira aze kutubwira ahantu badiskise buryo ntumvise neza ku byerekeranye na Air Force 1 na n'indege na plan na Rudahunga yabikurikiye aza kutubwira gusa Trump urebye neza politike nge mbona iri kujyana n'iryohera ya Trump irakuryohera iraniryohera rwose Trump ibintu byewe ntabyo vuga ngo diplomasi nimwibanga ngo nimeke nimuhura aravuga ati tuguhana amafaranga ya nayo wayakoresheje iki buriya no muri Amerika nubwo wumva abanyamerika basakuza ariko politike ya Trump irabaryohera gusa ikibazo bafite gusa nuko ikora kuri ibyo bita liberté zabo ikora ku bintu byajyanye na divorce igakora ku bintu byajyanye no gukuramo amada ikajya gukora kubyerekeranye n'abagay kandi abanyamerika ibyo ngibyo babiteyemo imbere cyane ku buryo iyo bikozeho ubu biyenjejeho ariko kubyerekeranye n'ubukungu bose abanyamerika barabizi neza ko Trump azabagarura amafaranga kubyerekeranye no gutinya n'igitinyuro baratinya ubu ngo bagize se Amerika imeze nk'igihe cya Joe Biden bajyaga bamureba bakabona ari Amerika bakabona ari nka puissance isinziriye ariko Trump mu gihe gito mu mezi atarenza arimo arakora ibintu Amerika bayibona ubu ngubu bayibona nka puissance yagusarana ndiko ni puissance yagusarana ukumirwa ngaye nguko rero ibyabaye kuri Ramaphosa Trump ntashobora kubura akana kujombamo uko byagenda kose aragukubitira mu gafuka kuko kandi wihaye kumushogoroza no kumuteza hejuru waza Trump mwaguruka n'ibi byo kwataka Israel reka ntabwo ari byo Israel nibi byo kwataka Israel ntabwo ari byo Afrika y'Epfo nta nubwo ari yagomba kubataka yagomba kubwira Ubufaransa bukajyayo nose Ubufaransa ko butajya ntabwo buzi neza ko hari ikibazo ese Uburusiya ko butabivuga ko bubihore yes reka tujye ku yindi nkuru yindi tujye kwa Masunzu reka tujye kuri za zindi wanyohereje tuvuga ubundi tujye kwa Masunzu tujye mu mirwano tujye mu mirwano no muri Mozambique waruzi ko Total Energy yongeye gutangira gahunda yo gukora iyindi gaze nanone iri liquefié no kuvuga ngo nubwo hamaze igihe kinini habaga ikibazo cy'umutekano mwinshi cyangwa mukeya warurimo no kuvuga ngo Total Energy irateganya kongera kubaka urundi ruganda nanone rwo kuyungurura gaze nyuma yo kubona umutekano bahawe na RDF yego umutekano bagiye wiyongera ku buryo bashobora gutangira gukora na ahantu haba harimo amafaranga menshi cyane wibaze ni uruganda rugiye gukora rushobora kuba rufite ubushobozi bwo gukora toni miliyoni 13 n'ibice 12 mu mwaka ako ndifuza kuzajya Mozambique ahantu pe hakora success story Mozambique ahantu rwose urabona ko byo twavugaga u Rwanda ni igihugu biragoye kuvuga ngo warushyira hasi kereka rutafite ubuyobozi rufite uburiya kandi nanone nta nubwo rugenda ruba rugendeye kureba buriya uvuga ko buriya ikivu natwe dufitemo gaze tuteganya kugira ibyo dukora rugenda ruteraho ijisho rukareba nk'aba bari gukora gutera tubari kubigenza gute ni gute twabyaza umusaruro urumva ko ni ibintu by'ishano biba birimo urabona kujyana ingabo z'u Rwanda muri Mozambique abafaransa bari barahiye imikorere yaranze kubera ibyihebe RDF ijyayo basakuza n'abo ba South Africa bari barimo bose batabishaka none umva resulta ziri kuboneka kandi utagira ngo ntihabonezemo akazi nzi ko hari abantu benshi bagiye bajya muri izi misiyo amafaranga araboneka urumva amafaranga araboneka abantu bagiye bakabona imikorere so urumva rero rwose ni ibindi no kuvuga ngo rero leta ya Mozambique nyine yari yavuze iti ibibazo by'umutekano bimeze nabi ibyihebe turi kugenda tubihashya boro tuzababwira ariko ubu Total Energy niri gusaba iti leta nitwemere twongere ducukure turakeka ko ariko basi bose bari kwemeza ko nyine la sécurité yageze ku rwego rwatuma bongera gukora ariko ubu ngubu Total Energy yo iri tayari kongera gushora amafaranga yaho kuba tayari kwayo nkeka ari uburyo bwo kuvuga ngo
twamaze kubona ko umutekano wabonetse igisigaye ni ukugira gute ni ugukomeza business zacu mbere yuko dukomeza nanone muri Congo turetse ibyo kurasana za Masisi na he ikibazo umugabo witwa Mutamba Constant Mutamba nari nyibagiwe rwose Constant Mutamba afite ibibazo bikomeye cyane umuntu wari waremeje kuzafata president wa Republika wacu nawe procureur general wa Republika muri Congo yashize ubusabe bwe muri parlement ayisaba kugira ngo imukureho immunité maze akurikiranwa ayibaze nukuri arakurikiranwa ku mafaranga bavuga ko ageze kuri miliyoni 29 z'amadolari ngo yaragenewe kubaka prison ya Kisangani ubwo rero umuhungu ari mu mazi abira ari mu mazi abira pe kandi ariko nanone nagiye njya ku ma Twitter imbuga nkoranyambaga z'abantu benshi urubyiruko ruvuga ruterekada ako nakagambane ati Mutamba n'umuntu wacu ndabizi neza ko ati barimo abantu bashaka kumukura ku mugati ati tuzarwana burinde bucya ubundi reka mubwije Abudara hari abantu ibyo nakubwiye nti u Rwanda burya rugera Imana reka nkubwire urugero rumwe cyane ariko nayumviye turifite Imana tu igihe bingiye kubivuga mu bundi buryo byumvamo Mutamba ashobora kuba ari umwe mu bantu bashobora kuba bifitemo imbaraga cyangwa se bafite imbaraga mu butegetsi muri system ya Kisekedi noneho urebye neza amategeko yakoze decision yafashe kwirwa avuga ngo zafata abantu bafunge prime nuza yashyizeho zo gufata abantu muri ubwo rumva bananga ba Makenga bande bose sibyo yashyize amafaranga none ubundi nkubaze utekereza ko mu gihe ibiganiro bya Qatar byakomeza izi ntuzazino yashyizeho zino award yashyizeho zo guhemba abantu bazafata nanga Makenga bawiringoma n'abandi zizagumaho Mutamba kiri ministri w'ubutabera oya ntabwo byashoboka ariko buriya icyo ngicyo ntabwo ibyo bya yewe gorose kurya miliyoni 29 zivuga kurya geza Kisangani banuza bano bagabo kamere yari avugwa zinga ijana hanyuma ntuza uyu wahoze ari ministri Matata Ponyo 249 kandi we byanavuyeho no ntagikurikirana daje tubigeho ubijyove byose sibyo icyo ndashaka kuvuga kuri uyu nguyu ikibazo afite gikomeye cyane ahubwo kirenze ibindi nukuba ari we wabaye à l'origine yo kugarura ikintu cyitwa igihano cy'urupfu buriya kiriya kintu bashobora kubivuga abantu bakabakomera amashyi ariko buriya uba wishyize mbega uba wiyanitse ku karubanda igihano cy'urupfu muri iyi minsi ntabwo ari igihano abantu bagomba kuba fier nacyo ubundi reka mubwira hari akantu kaza kagamije kurwaza Diaro uyu mutipa murwaje agakanzu akarwaje nde Mutamba ararwaye bamurwaje agakanzu none se bibaza ko izi decision yafataga zose ahubwo bashobora no kwisabira kusohokamo yajyaga yigira umuntu udasanzwe utakorwaho ariko ubu ngubu no kuvuga ngo niba mara kumukuriraho iriya biranashoboka ko yajyaho n'imbere y'urukiko akaburana akabumwere ariko kuvuga gusa ngo buriya intelligence n'abana biza hari abantu ba muri systeme z'ubutabera cyangwa systeme z'ubugenzacyaha bashobora kuvuga ati uyu mutipe kubera amakara afite nituvuga gukuraho izi prime tukavuga ko azavuga nituvuga ibi nibi mukubite kano kantu hano Mutamba mu Kiswahili urane mutoto mukorofi n'umwana w'inkubaganye kandi shara ko mukorofi mutoto mukorofi nukuvuga ngo Mutamba hari igihe yigeze kujya ajya mu nama za cabinet ya premier ministre yateranyije inama yarangiza akageza ngo akavuga ngo hano hantu ngo ntabwo muri kumva ko hanuka ikintu kimeze nka koruption ariko kuri abandi ba ministre Norbert nawe urumva asa nko wenda kugeza iwanjye ati Mutamba ari mu bantu batagomba kuba muri leta y'inzibacyuho ntabwo bishoboka ni umusinzi ashira isoni yica diplomasi ni mukorofi njye narivuze ni mukorofi ashira isoni na indiscipline nukuvuga ngo nta mpamvu nimwe yo kuguma hariya ntabwo nyine icyo navuga rero cyambere bashaka kugukubita kari akantu ukisabira kwegura aya muri Kongo hariya ntabwo yakwegura ntabwo yabisaba ahubwo bamukuraho none bibaza ko batagwanyije imbaraga ze cyane
buriya hari ari guhamagara hirya no hino ati ibintu bimeze bite nakoze iki byagenze bite papa ati mo general ibintu bimeze bite papa ubu se bigenze bite ko ati kuntereranye yewe politike we ibyo nibyo biri muri Kongo ariko nkabona nanone ibi urabona ko hashize iminsi yavuga ibintu by'abantu barya amafaranga n'iki byose wibuke ko Amerika yareze Kongo Kinshasa yuko irya ruswa kandi idashobora gukorana nayo deal igifite abo bantu barya ruswa akaba arimo muri uwo mujyo rero ubona Amerika isa nkaho yababwiye iti murebe uyu murebe nuriya nkeka ko buri muri yo cadre hanyuma rero Mutamba urumva n'ibyo nyine ariho bavuga ko ikindi nuko pastor rwose wakoze inteko ishinga amategeko isabwa kwemeza ko Minisitiri Costa Mutamba yambuwe ubudahangarwa kugira ngo ashyikirizwe ubutabera. Hanyuma abadepite kandi ngo bemeje ko urubanza rwaciriwe Matata Ponyo rudakurikije amategeko. Ikindi nuko banzuye ko badashobora kuvuguruza ubucamanza ariko nta rwego rurabibasaba. Hanyuma gukurikirana Kabila nabyo byahagaritse ngo kuko nta bimenyetso bihari. Byahagaritswe na Parlement na Sena. Ubwo bafite uko babigenje. Kuko urumva basabaga Sena ko imukuraho ubudahangarwa. Yego. Sena nayo yari ifite ikibazo yibaza iti se ubundi ni umusenateri nkatwe. Uyu musenateri yabaye senateri parce que yabaye ex president. Ati rero iminita afite ayihabwa no kuba ex president ntabwo yahabwa nk'abasenateri basanzwe. Ntabwo dushobora kubigiraho. Ubwo bangaga kugira ngo batange igitekerezo kuri iminite barabikwepa. Ubu rero n'ubundi busanzwe dosiye ya Kabila ntabwo yari yabaye bien instruit, ntabwo yari ibimenyetso nyabyo ntabyo bari bafite kugeza n'ubu ngubu nta cyemezo na kimwe kigaragaza ko mu by'ukuri Kabila yagiye yagambaniye igihugu. Ariko ubu ntabwo ubonamo ukundi kuboko kwa Doha muri ibi bintu. Oya ni nko kubwira ngo umukoreho ushye wowe bikore ushye. Amagambo ibintu byose bari gukora umunsi ni ibintu bishobora gusitaza Doha kandi Doha ntabwo yabibemerera. Ntabwo ibikeneye. Abanyamerika nabo ubwabo ntibabibemerera ahubwo ati ibyo muri kwirukanka turi mu bindi bintu hano. Mwe muri muraza muzana tension politique. Urashaka kuvanga ibintu turimo kubereye. Ibyo buriya Doha ifite akantu gakomeye cyane. Doha ni hataje. Urabona ko Kongo imeze nk'iri kwizenguruka kugeza uyu munsi gufata decision zishingiye ku miyoborere kubwo butabera bwabo n'ibindi ni ikibazo. Hanyuma Norbert ati procureur ntabwo yakurikirana minister w'ubutabera akiri minister kuko mu kazi ke umushinjacyaha akuriwe na ministri w'ubutabera. Bisobanuye ko hari undi muntu uri guha amabwiriza umushinjacyaha uwo wabishobora ninde ni perezida. Yego. Perezida nawe buri hari undi uri kumuha amabwiriza ati aka kagabo mumanze mukigizeyo cyamanze mugizeyo. Si byose ari kuvuga ntabwo Mutamba yakwirukanwa na Chichi. Inkubaganye nicyo zina umukorofi ni inkubaganye umukorofi sana. Yewe ni inkubaganye cyane agira amagambo habi. No si ibaze igihe atinyuka perezida wacu akatinyuka akavuga ngo yamufata ngo mimisi ogopisi mama. Uhajya yashyizeho igihembo ahubwo. Yego. Oya yaranababwiye ati nyinyika mutuoneshe kama mko Banyarwanda. Mwende mutuambie ma information. Na tunaweza tapunguza ibifungo byabo ngo bajya babigabanya. Ngayo nguko. Uwo ni Mutamba. Yego. Mutamba hari indi ufite mbere yuko tujya mu miriro. Oya nta yindi. Gira ngo izingenzi zari zo ngizo reka dufata akaruko gato ya buda. Hanyuma ari nindi twashobora kuvuga ya Ministre Nduhungirehe urabise ko ari muri Union Européenne. Abantu benshi bashobora kwibaza bakavuga ati ariko se buri Nduhungirehe yanyuze hehe kujya mu biri gitwara canye umubano. Ati none akaba ari mu biri hari inama ihuriyeho n'aba ministre b'ububanyi n'amahanga bo muri Afrika bahuye n'aba ministre b'ububanyi na Union Européenne n'aba bo muri Union Européenne. Ubwo rero twabonye na Olivier Nduhungirehe yariyo ejo twanabonye ubwo yanakubonanye yagiranye n'imishyikirano no ministre ni vice ministre wa Malte akaba na ministre wa Affaires étrangères bagiranye imishyikirano. Ubwo urumva procedure wari wambwiye ko uzisobanukiwe neza
zijyanye n'uburyo yagera mu Bubiligi. Tuvuga igihugu mwatandukanyije mwatanye umubano winjiramo gute. Norbert ubushize rero tubwiye ko visa zitangwa zinyuze ngira ngo ni mu kindi gihugu je kuri ni mu kindi kuko mu Burayi ufite nka visa y'Ubwongereza ujya mu bihugu byose, ujya mu bindi bihugu, ariko ndavuga Uburayi bukiri muri Union Européenne kuko nabo bazasigaye bazisaba nk'abandi bose, ariko mu bihugu bya Union Européenne Ubwongereza Ubufaransa bwo ushobora kujya mu Faransa ukajya mu Bubiligi, ushobora kuva mu Budage ukajya mu Bubiligi, urumva muri bya bihugu 27 byose bigize Union Européenne. Ariko Ububiligi nko mu Rwanda nibwo bwatangaga visa, ubwo bivuze ko ushobora kuyaka mu kindi gihugu nk'aba baregaba n'abadiplomate kubona visa bo ntabwo ari ikintu kigoye, ntabwo ari ibintu bigoye. Ikintu cyo uko ariyo buriya ndashaka namvaga nifuza kureba ahantu bicaye ndeba wenda angle irimo n'Ububiligi aho niba barebana bate. Ububiligi ariko usubira cyabutinda Ububiligi ntago buri mu gishanga sinzi ko buzava. Reka turuke gatoya tugaruke tugira gute turya mu miriro ariyo tujyamo gahe nguko. Ukwezi k'uburyohe kwageze muri Samsung 250. Gura ugabanyirizwa 15 yose ku bicuruzwa birimo za iPhones na smartphones nka Samsung A05, A06, A16, A26, A36, A56 cyangwa ubona iPhone zose, TV screen, kamera z'umutekano, laptops, frigo, imashini zifura n'iziteka, speakers zigezweho n'ibindi bicuruzwa byose. Wicikanwa n'imana idasanzwe wagenewe na Samsung 250 kuko promosiyo izamara ukwezi kumwe gusa. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788313891 cyangwa se ugasura imbuga nkoranyambaga zacu zose ni Samsung 250 Rwanda. Yes, twagarutse.